abantu bagira ama complex ninda kuye kurimbwa kwera kudafite amafaranga uko agaciro kawe urarinze ngo nugira $100 uzoba umugabo nimutegereje kuzoba umugabo wabonye amafaranga uzokomeza ico wari uri imbere kubera ko igituma kuko $100 $100 icatumyanzaho nico kuba umugabo Imana yacu nizi Imana yacu nizi abo twari kumwe cyo nababwiye ngo hari ibintu bine byotuma umuntu asenga Imana icya mbere woyisenga kubera ko ari nziza icya kabiri woyisenga ugiye kwishima kuzagukore icya gatatu woyisenga ugiye kwisaba amakosa imbabazi ku makosa wakoze icya kane woyisenga ugiye kwisaba ubufasha wobuze ikintu nakimusenga muri iyo mpamvu wanane kwisenga kubera ko ari nziza ngo urare mu mvuge ngo Mana uri mwiza ni ibice bitanu ku murongo wa 18 Ani muhasome ibice bitanu murongo wa 18 17 nti turi buhasome Igitabo cy'Abatesalonike ba mbere ni hahandi ibice bitanu murongo wa 18 Abatesalonike ba mbere Bibiliya iravuga ngo mubibaho byose muhore mushima Imana muhore mushima kuko ari bizimana bashakaho muri Kristo Yesu amen None kugira ngo bize gusa neza pastor kuri verse ya 18 ego nibundi niho none hera kuri 16 17 kuri 18 ariko sindaganira kuri 18 16 na 17 si mpavuga 16 na verse ya 17 gushika ku 18 Bibiliya iravuze ngo mwishime iteka musenga ubudasiba mu bibaho byose muhore mushima mu bibaho byose kuko ari byo Imana ibashakaho muri Kristo Yesu amen sawa mikrofone bayimhere ndutira ndangiza gushima rema gakorasika muri hafi nganira ijambo ry'Imana no gusezerana uyu munsi ntabwo abantu baza batinda tugomba kurekura igitaramo tukaganira gusa umwanya mutoya gusezerana tunabashimira hanyuma tukaza gusangira igitaramo namwe mwese kuko natwe hari ibyo dutanga ariko nibyo tugomba kwakira turashimira itorero rya KDP Imana ibaho umugisha kutwakira no kudufata neza akaturyamisha neza akatudeplace amadoka yabo bakadukorera buri kimwe gisabwa bakadutegera indege umugisha Imana ibagire neza Bonashimiye gwera kuri representa aba revera pastor mukorana na staff binyuze muri departement y'abanyamasengesho Kofi n'umugisha avuga butumwa bose na pastori beza na avuga butumwa beza ariko kubera ko biryoha bisangiwe mwatekereje ko haza Felix vuye Bugande Imbarara na Dr. vuye Nairobi n'umugisha ko abantu mwakomeje ko mwarabaze dépense mugahita mubivamo ariko ibyo mwarabyirengagije aha twagira ibihe byiza kuva ku wa 4 kugeza uyu munsi wari umugisha ku wa 5 ku wa 6 uyu munsi muri benshi n'umugisha kubona abanyabujumbura mwebwe mwese Imana ibagire neza Imana ibagire neza ndagenda nzamuka muri hangana abapastori bari muri iki cicaro abarevera pastori ababishop abapotre abakozi b'Imana n'umugisha kubana namwe mwamufite uburenganzira bwo gutarama amatorero yanyu musengeramo mwabifunze muza kumva abantu batoya bana banyu mwareze mwamworera kugira ngo tubane n'umugisha kubera ko twaturimo kwiga ejo gusenga iyo abantu bagize uburangare bwo gusenga ikintu cyambere kiza kibaranga cihuse n'amacakubiri kandi amacakubiri niho muciciro muzotinye ijambo Yesu yavuze ngo umwara azasaminda azabyara umwana w'umuhungu azamwita Emmanuel bisobanura ngo Imana iri kumwe none tekereza Imana ibana nawe ikabana nanjye hanyuma ibimenyetso bigaragara bikagaragaza twebwe mu kunanirwa kubana bizoshoboka ko twaba twitunze nabi ariko mu bimenyetso bigaragaza ko twitunze neza yemeye kubana natwe ikigaragaza ko ibana natwe
nuko twebwe twemera kubana n'abandi. Bavuga ngo eme nico rero Imana ibaho umugisha kuza tugafatikanya tugasangira tutashe tubabonye n'umugisha. Kwa amatorero inshuti zacu twagezemo muri EPGR muri Agape ntabwo tuzosubira wenda tuhageze, ariko kubabona muri aha ngaha n'umugisha. Shimye kubona Pastor Sengiyumva bamugabo yaranyakiriye cyane inshuro zirenze imwe zibiri ku itorero rya Agape Musasa, amfata neza. Imana ubwo umugisha papa, nishimiye kubona cyane. Hanyuma mureke tugane ijambo ry'Imana. Wakabonye ngaye ngwino uyu mumama rero twarazanye avuye Nairobi nanjye nza mvi Bugande ndege muturi Kanombe Kigali nanjye mpita ninjiramo tuhuramo turaza n'umugisha. Mwabonye ko ndutira ari umuntu mwiza abereye amateraniro kandi nta kindi yoshobora, azi gukora akazi ko mu rugo narahageze wiwe gutunganya ibintu byo mu nzu gutya ni uwa mbere. Nivuga butumwa ndutira nawe besha ngo ari ibintu asigaye acuruza muzoreke ni ikinyoma izo ngibyo tibizaba byujuje ubuziranenge. Ni umuntu wo mu ikanisa ndutira n'umugisha kubana natwe rero. Zifitanye amasano ariko hari umuntu mukora nivuga butumwa yaravuze ngo harengwa imbere wenda ngo ntaramenya sinza nkorogana ntabitegereze. Abanya mu Rwanda baravuze ngo tegereza yahuye na heba bizohura kabisa. Ariko nawe n'urwenya yateraga ndabizi rero n'umugisha ndabizi ko nabyishimiye. Niwe watanze igitekerezo ko noza, baramubajije ngo uzaza ariko watanga n'igitekerezo hari umuntu wifuza ko muzajyana ati Felix Imana umugisha. Ako ntibari bakavuze sinzi nanjye impamvu yabivuze ariko ngaho ririmba tugabane. Mwavuga ngo haleluya. Amen. Noneho kwa kugira ngo ubwoba bushire kwa kugira ngo mbanze ntuze ubwoba bugabanuke. None nkiri umwana mutoya ibi ngibi ntago byari muri gahunda yanjye zo kuza imbere abantu bangana gutya ngo naje kuvuga ubutumwa. Nari nzi ko nziga amasomo nkaja muri banki ngakiza papa na mama ibintu byarimo. None byabaye ntaho nkibacikiyeka n'ubundi nimbugira ndahaza. Ni byiza nuko bwoshira. Mwavuga ngo eme Amen. kuwa kane twaganiriye abanyamasengesho b'itorero
ibintu bagomba kuba byibuze ibibareba. Kimwe muri byo twavuze ko wari ugusenga, ntabwo ari ukubivuga, nuko bagomba kuba nyine babikora. Icya kabiri ugomba koze kindakora rezime siko kwiza. Icya kabiri twavuze ko bagomba kuba baharanira n'abantu batoranijwe, bavuga ngo abanyabujumbura nimugira ubute cyangwa mureke, ariko twebwe tuba twitoye kugira ngo dukomeze dusengere umurimo w'Imana. Icya gatatu n'abantu bagomba gushakisha amahoro y'itorero. Ntago abanyamasengesho muri Agape yo habaye ikibazo, abanyamasengesho ntibaza bakoma amashi, baza basenga, ntago baza bitora, bazaje gusenga bakavuga ngo niki kibazo cyabaye muri Agape bagasenga. Byanga byakunda, abanyamasengesho bagomba guhora iteka ryose bashaka ko mu ikanisa haba amahoro y'Imana. Kera twari tuzi ngo kuba umuyumbe no kugirana ibibazo na bapasteri, ayo ni amakuru ya kera ashaje. Kuba umunyamasengesho no kuzuzanya na pasteri tugakora umurimo w'Imana, ntabwo ari ibyacu n'ubwicubero cy'Imana. Icya kane bagomba kuba ari abantu bafite amabanga y'umurimo. Niki itsina y'ibi bintu zose ni iyihe? Niki kiza gituma bino bintu bitagerwaho? Imana ikababwira ngo birasaba ko dusenga cyane kugira ngo kino kintu kizakundi. Bakaba bafite ayo mabanga, ntabwo ari abantu bavuza induru kimwe n'abandi bose, n'abamama n'abakaka. Bagomba kuba bafite ayo makuru y'ibihugu y'abantu y'iki, kandi bakaba bafata abanga bagasenga kugira ngo Imana igire ikihindura. Mwavuga ngo amen. Kuwa gatanu twaganiye icyo bita hari ingaruka zo kudasenga. Bibiliya niho yabereye mbi. Ahantu Bibiliya zibera mbi kandi ari nziza nuko yavuze ngo musenge. Uyandi magambo y'abantu badasenze hari ikindi kiba. Ni mutange, iyo abantu badatanze hari ikindi kiba. Ni mukunda, niyo mudakundanye hari ikindi kiba. Naho ngaho ntago duguma hagati ngo naretse ngo usigare gutyo. Twavuze ko kuwa gatanu ingaruka za mbere ziri mu kudasenga nuko abantu kuba baho bumva ijwi ry'Imana ngo barishe mu bikorwa bibagora, baba mu buzima bwo kutumvira Imana. Kandi twakagombye kuba tuza tuvuga ngo Imana yaravuze ngo dukundane, kubera ko bigoye umuntu akaje mu masengesho kubwira Imana mushoboza mwami Imana. Singiye uwo bishobora, nroshozwa nawe umpereza imbaraga. Yesu akabigushoboza. Cya kabiri twavuze ko iyo umuntu adasenga agenda icyo bita afa mu mwuka buhoro buhoro. Ntuzamuzuka mu gitondo kimwe ngo umutima ukubwira ngo usambane n'abagore 10. Biza bitangira utangiye kwandika utumessage tutublage, bikazarangira ugeze ku rwego udekona. Amafoto yawe aje hanze wambaye ubusa n'urugero ntanzi. Nuko umuntu azagenda apfa gahoro. Ariko kubera gusenga ubuzima bwawe buhora mu buzima buhembutse. Cya gatatu iyo udasenga impano yawe izipfa igapfa, ukazusigara wifuza abandi basengeye kandi ari cyo kimwe n'Imana yaguhaye. Umuntu akazafata ivuga butumwa ryiwe akagira ngo yeba yarabaye runaka, ntiwaba ngewe kandi nanjye sinaba wowe. Ubupasteri bwawe ni bwiza, ongeraho gusa gusenga. Ivuga butumwa ryawe ni ryiza rirahagije, ongeraho gusenga. Umugisha wawe uri mu Imana yaguhamagariye. Nutiripota n'icyo ngicyo Imana yaguhamagariye bizagupfana, nibigupfana uzoburikora. Nuburikora abantu bazobimenya kandi bazakwanga. Kubera iki? Ubwenge bwawe n'imbaraga zawe n'ibyo ushoboye byose biri mu muhamagaro wawe. Nimba ushaka kugera kuri emera icyo Imana yaguhamagariye ugisengere. Ubwira Imana ngo se kino amaherezo yacu ni ayahe. Nimba rivuga butumwa urisengere, kuko aho hantu nyine muri icyo Imana yaguhamagariye harimo umugisha. Hari abantu muzohura nabo bafite icyo bazakumarira ukagera kuri urwo rwego. Mwavuga ngo amen. Kirumvikana? Iyo umuntu adasenga rero azasigara abwira abantu ngo kandi nkiri muri Kongo Imana arambwira ngo uzoba umupastori, hanyuma byagenze gute? Imana se yacu izibesha? Ntabwo Imana izibesha. Amwe mu makosa tugira Pastor Jaros ni ukwemera ko abantu batuzamura nta Imana yatujuje. Ni amakosa. Ntukemere ko abantu bakuzamura nta Imana yakujuje. Ubuzima bwiza ni ukureka Imana ikakuzuza, nunazamuka nta mwana w'umuntu uzokumanura. Tugaterwe n'umunsi n'umwe. Ejo bundi tuvuye Imbarara, n'urugero nkunda gutanga rwanyigishije. Tuvuye Imbarara umwana w'umuhungu twazanye mu modoka, tumaze kuzana mu modoka akaba yari afite umutima woroshe kandi ari umwana w'imfura mwiza cyane w'umukristo. Wa mwana akora akantu seru kitwa kugira isesemi, noneho ntikontorora, biba ngombwa ko yiyeranja nyine. Aje kwiyeranja, yiyeranjiriza ku kuguru kwanjye kandi nambaye sandari hari saa 8 za nijoro. Nuvuga ngo dusohoke, ndavuga ati nta kundi mwana wagize kino kibazo muzanira amazi. Mungu umusore aranywa, mwitaho nyine nk'ibisanzwe, ko sinari umuntu wagize icyo kibazo no kubigereranya n'ibyabaye ku kuguru kwanjye ntibyari bihuye. Ndoga birasanzwe. Ariko nigama kandi gasomo.
kitwa ngo sinkeneye abantu bakomeza kundukira ko kundukira no mufasha ariko simbikeneye none satani zidushuka kumenyekana no gukenerwa n'ibintu biri bitandukanye hari abantu twamenye kubera ko bahohoteye hari abantu twamenye kubera ko amapatiro yacitse mu ikanisa barimo gusirimba hari abantu twamenye kubera ko ari ikintu bakoze ariko abantu ntibakenewe niyo mpamvu wa muri mbyaza ngo sinshaka kumenyekana mvuga ngo amen iyo umuntu asenga ikigendero si ukumenyekana ahubwo ahinduka umuntu ukenewe nashaka abantu bose kandi umuntu ukenewe finale maze amenyekana umuntu ukenewe finale maze amenyekana twe turarwana no kumenyekana uwo menyekana mu nzira ibihumbi kumenyekana nimba ari ikintu coroshe no kumenyekana ariko gukenerwa biragoye biragusaba kwihinga biragusaba gutekereza biragusaba kugira discipline biragusaba kugira ibyo ugeraho abo tutari kumwe ejo nababwiye ngo ibi bintu by'Imana bigira imiryango ibiri gusa mwabana ko twari dufite umuryango umwe hariya iby'Imana byo bigira n'undi muryango uva hano umuryango wa mbere ni intego icyatumye winjiramo umuryango wa kabiri ni umutwaro kuba naje mwivuga butumwa Felix inze mbona ari intego kwera ngira cyangwa ni umutwaro niki cyaguhagurukije nimba atari ibyo byombi niyo mpamvu gusenga bikugoye uko gusenga ni igikoresho umuntu agira kugira ngo ino ntego yihaye izagerweho gusenga ni igikoresho umuntu agira kugira ngo uno mutwaro afite azabone uko awutura impamvu gusenga byakunaniye nta ntego ufite nta n'umutwaro wabizanyemo waraje gusa mwavuga ngo amen kwa gatandatu nababwiye itorero ryasenze ibintu nkabingaye bizabiboneka icyambere ni ikintu cyitwa finance abantu bazamara ubukene imiryango iziba mizima ejo naza mbasetsa nkababwira ngo umuntu azashaka umugore akakubwira ijambo ukazuvuga atago nashakiye iki umunsi mwasenga mwamera neza mumerewe neza ukakubwira kinatinze gushaka noneho rero amakanisa uko amakanisa muzamubona amakanisa se amakanisa ni abantu beza ariko ikiza gicica amakanisa ni imiryango ipfuye umugabo n'umugore bakaza hano batazabumvikana iriya cyangwa bafite abandi bantu babatutse umwe agashushundi undi agashushundi bageramo hano bose bakagira ari abanyabikomere none kwera ko ari abanyabikomere gusenga bikatunanira kubera iki itorero rigomba gusenga rikaza risengera imiryango itorero rigomba gusenga ubuzima bwo mu mwuka bugakunda itorero rigomba gusenga rikaza risengera imfungwa zigafungurwa nta yindi gahunda y'itorero ry'Imana nuko rigomba gufatana rigasenga ejo natanze urugero ndababwira ngo ubwato bazabuzirikaho umugozi bakawuzirika ku rutare ubwato ukahasanga mu gitondo bugihari nuvuga ngo umugozi ni amasengesho ubwato ni wowe Yesu ni we rutare niba ushaka kuguma ku Mana birasanga wihambiriza amasengesho wihambire ku Mana ubwato ni wowe umugozi ni amasengesho Imana n'urutare impamvu abantu benshi bazagenda badandabirana nuko batihambirije amasengesho ku Mana babwira Imana ngo njyenyine sinashobora mwami Yesu mfasha Yesu azagushoboza turi kumwe yego mwavuga ngo amen mu gitondo naho mpavuge mu gitondo nababwiye kanisa rikuze ryameza amenyo rikuze hari kanisa bene ringira akaba ni kanisa rikuze mbabwira ko nimba hari abantu bafite ibibazo bafite ibyo twaje mu nzu y'Imana turangira tunanirwa gukorera inzu y'Imana nyakwikorera tubiyemo mu mablage ntimuzoguma uko mwaje hari ukundi kuntu muzaba ikanisa iyo rikuze ikintu cya mbere kiriranga rikora ibintu byose ku bw'icubahiro cy'Imana umuntu azatanga ifaranga ku bw'icubahiro cy'Imana umuntu azaririmba kugira ngo Imana ihabwe iki icyubahiro uzusenga ugasirimba ugakora ibintu byose ku bw'icubahiro cy'Imana icya kabiri rigomba kuba rishingiye ku byanditswe byera kandi ryemera n'umwuka niyo autorité ya eglise ikomeye ifite inyama ni abantu bazagendera ku byanditswe byera kubera ko byahumetswe n'Imana icya kabiri kuba ari abanyamwuka Pentecoste dusohotsemo kuba ari abanyamwuka bemera iby'umwuka wera w'Imana cya gatatu mbabwira ko rifite office rigomba kuba ari kanisa rifite abapastori n'abandi babishop n'abandi abo ni abagabo beza Imana yatoranyije icya kabiri rifite abadiakoni rifite na administration ibingibi byo kwihumuriza byacu byo kugira amakanisa adafite administration umuntu yazaje kwa pastor Jaros n'urugero wihangana nkunda gutanga ingero yazi wawe agatangira kugira amakuru y'abasinzira kandi yaje mu rwego yazana umusinzira agira agatangira kugira amakuru ya EPG uzazumubwira ngo ambari reka nambari inkweto na costume cyangwa n'ishati tuje kwikanisa kuko mu wawe bari abana bawe n'umugore wawe iyo bari mu wawe ntabasinzira ntabwo ari EPG kuzi wawe rero bagatangira kugira amakuru ya EPG mu wawe na amatiko abana bazakurana ibikomere bitari ngombwa nimba shaka amakuru y'ikanisa muze muja kwikanisa mwavuga ngo amen bibwiye ba pastori bakozi b'Imana umuntu naza mu wawe nabonye chano yanditse ngo muka Felix yagize kibazo
kumva kugira ngo babone views. Umugore wanje n'abana ntibari muri bino ndimo. Umwana wanje sinkunda no kumushira kuri stati, n'umugore sinkunda kumushira kuri stati. Kubera iki? Ntabwo no ma views bayarimo. Ibi ngibi byo kuja kuri social media mukantuka cyangwa mukankunda ni ibyanje. Ibo bakabona umugisha gusa, ariko umwana n'umugore wanje hoya ndimo bashireho. Ntabwo ari ngombwa. Kubera ko nari nigishiye gusa nkukunza nkunda gutanga urugero rw'umwana n'umugore. Ntabwo ari ngombwa. Mugire diplomasi mumenye, mu abantu b'abanyamugi. Muzomenya ngo uyu ni umuryango. Muza abantu bamamagaye ninjoro umugore yagize ikibazo ntacyo. Nta mahoro. Kubera iki? Mwe wireba views, mfite umuryango. Umwana wanje n'umugore ntibagomba kubizamo. Uko rero n'urugero ntanse ntimumererwe nabi. Ndashaka kubabwira iki? Nimukore administration neza. Bibiza umwuka ariko bifite iki? Administration. Doctrine nziza ifite inyigisho mbi bizabipfa. Inyigisho nziza ziri muri doctrine mbi bizabigira gute? Bizabipfa. Nimuze doctrine n'inyigisho zose bibe byiza. Hallelujah. Amen. Barasa sefiwe. Mube mwikanisa neza. Muzamwe kubera Imana yaduhaye inzu y'Imana. Ikanisa ritangirira mu migambi, rikaja mu bikorwa, hanyuma rigakura. Uko umuntu washinze KDP yozuka, agasanga abari muri KDP kabarakina. Kuko yarigize umugambi, arangije, ararishinga, agatambuka. Murirere neza nk'abantu bazorisigira abana banyu. Timuzobasigira imishire. Mwavuga ngo amen. Ako ikanisa rizamo abahungu badakijijwe bananiranye mu mirara yose. Bakanenana mu Barundi. Barimba gusa akakorasi gusa ngo n'izina rikomeye rusumba yandi mazina yose. Akava ngo nari mfite itaba hanga hakarireka. Timwumva ko akijijwe. Ikanisa tuzatuzamo. Muri abantu bose barimo hano. Bamwe abagore abagabo babatutse, abandi bimeze ifite ibiki n'ibiki, ariko ko barimba agakorasi gutya. Mwese mugasubizwamo ibyiringiro. Kubera iki? Umuntu akibagirwa amaganya y'inosi. Icya gatatu, rizari mari intege nki. Umuntu wese azamubwira ko noretse bino ndimo. Ko abandi babiretse. Icya kane, rizari mari ubujiji, abantu bakajijuka. Hanyuma nuzuze wawe useta ibirenge. None mwebwe mwavuye muri Kongo, mumbwira ikindi musigaje. Simwamuvuga ngo watanze menshi si ibihumbi 100. Ibihumbi 100 n'amadolari angahe. Sinyasuzugu Imana ibaho umugisha. Ako kuri standard twese nje sinanayatanze. Ntako n'amafaranga atari menshi cyane. Kuko twakagombye mu mafaranga twakagombye kuba dutanga. Bivuze ngo ntiturabakire cyane. Ntiturabanya aba politike cyane ngo dufite n'igihugu bamwe cyarasenyutse. Ikintu dusigaranye byibuze ni kanisa. Nabwo twarigeramo kuzinyata gusa umuntu akazamaza gusa nta wamuzanye yageramo hano gusa akamaza gusa aje kugorana. Nimwubahane dukora umurimo w'Imana. Mwavuga ngo haleluya. Bwana sasifiwe. Mwubahane dukora umurimo w'Imana. Nta kanisa no banki bayema ngo ribemo akavuyo byararangiye. Koba ntarimo. Koba njewe Felix ntakavu. Nta kanisa ryo korogana ngo ni Felix byaturutseho. Byararangiye. Byararangiye. Hari ibintu abantu basa bakomesha. Ico naragitsinze. Pastor Karegeya naramubwiye Bishop wanjye ndamukunda cyane Revera Kadidi. Ndi hano ndabubaha. Mu ikanisa ryacu ntacu nshinzwe. Nza nicaraho banyicaje. None twumana nansuzugurize. Singaye naje mwese mwicaye. Muni mbaganirize. Naho abantu bazarwanira inshingano nuko mutazishoboye. Abazishoboye inshingano zarabakunda. Zazibarwanira. Hallelujah. Zazamaze kubwira ngo kurankora ariko nje nari nshaka ngo Felix ari unkora. Nubwo wakomeza kunkora naza nshaka ngo Felix ari we uzoza untunganya. Mwarize tugakura. Babwira ikindi kintu gikomeye. Bakozi b'Imana muri aha ngaha. Haba icyo bita position akaba n'icyo bita revelation. Timurwane na position. Mbaye Felix ubunyine bavuga ngo Felix tumusengeye ku bishop. Si kigero ciza c'abanyamwuka. Ni kigero ciza c'inshingano. Igero ciza cy'abanyamwuka nukwemera kuyoborwa n'umwuka. Abayoborwa n'umwuka ni babana. Position timuzirwanire. Ni nziza ko tuzikoreramo. Ariko revelation ishorirwa dufite niba riri hejuru ya position. Muzamubwira ngo iyo bavuze ngo impact ni ingaruka. Muzamubwira ngo niki? No bumenyi wongeraho ishaka. Dufite abantu benshi bafite ubumenyi ariko batagira ishaka. Iyo ufite ubumenyi bwinshi ntashaka, egari kuryama. Iyo ufite ishaka ryinshi ntabumenyi, egari kwicana bike byari bizima. Kugira ngo habe impinduka, nuko agomba kuba hariho ubwenge n'ishaka. Ufite ishaka ariko uzi nuko babikora. Dufite abantu benshi bazi ko babikora ariko batagira ishaka, bariryamiye.
dufite abandi bafite ishaka ariko batazi ko bizabikorwa iyo bagiye gukora baza babyica uragira ishaka nta bwenge uragira ubwenge nta shaka wabihuje byombi anizina isubaya abisi watamenye Yesu soko y'amazi mari takila bene sanso la bene Kristo nzira y'ubugingo ubugingo bw'iteka azatugeza ninde ufite mikrofone hafi naze imikrofone yari yose gusa cyangwa kofi ngwino hano kofi bakunterize ngiye gusoza hari ibintu nshaka gutwara mu rugo hari ibintu nshaka kujana imuhiri wanje ngiye kubigutuma ubifate ndashaka kugenda mu gitondo ukangurira ifu ya kawunga ibiro 12 n'igice ngurira umuceri ibiro 13 n'igice ngurira inyanya ibiro 2 n'igice ngurira intoryi ikiro n'igice ngurira amavuta litiro 4 n'igice ngutumye iki guha iki mone ko byagiye n'ibice bice no guha wibutse iki ifu ririmba mwana izina rikomeye risumba yandi izina risumba yandi abisi batamenye Yesu soko y'amazi mari inyota Kristo nzira y'ubugingo ubugingo bw'iteka azatugeza kofi oya ntabwo nashaka kugusebya nashaka kutwigisha bano bantu asante papa tumwishe ko kofi mwabonye ko kofi afite umutima mwiza sinamubwiye ngo umutima aremera ibintu namutumye byose yabyibutse ibi ngibi uri mu gukora nuko ari byo wibuka ariko si byo bagutumye gusa iyo uzama wisasa ngo njewe ngo nkunda abantu ariko imuntu nkoroze munananirwa kumubabarira nuko wibuka urukundo ariko nibabazi zirakureba amen nuko gusa ari byo wawibuka ariko nibindi birakureba nuko ngo ngende umusenzi gusa no gusoma ijambo birakureba nuko gusa kugusenga ari byo wawibuka ngo nje nkunda ijambo gusa nibindi birakureba no gutanga birakureba nuko ari byo wawibuka gusa wagutumye byose arabigushaka ngo bikore mukorera Imana neza ikanisa muze mukora mumenye ko harimo badata uko n'amabukwe n'abana uzomusigira ikanisa nyakanisa akira nabwiye ko ikanisa rifite abantu bazabumva bazabwirwa bagakora n'abandi bazabwirwa ntibakore n'abandi bazababwira abandi mwebwe muzamubwirwa mugakora Imana ibaha umugisha abazabwirwa ntimukora Imana ibababarire mwebwe zamubwira abandi muri bande timuba abafarisayo mwikoreza abandi mitwara mudakoza intoki babwira ko ibintu ikanisa rigira abantu byiciro hafi 5 hari abantu baza bareba gusa birimo gukorwa satani yarababwiye ngo nibareke bikorwe ngo nta nyungu babifitemo abakabiri nabavuze ngo mureke bari kurebera abakabiri nabavuze ngo mureke babikore bazavuga ko batabishoboye kandi nabo babishoboye abagatatu no guhora babaza gusa kandi nabo bahasengera abakane no kurwanya ibigiye gukorwa kandi bakagombye kuzubaka abagatanu nabafite umutwaro bazara badasinzira babona iki twokora mukorera Imana mbere gukora imirimo y'abantu myakiri kare cya nyuma nababwiye ibimenyetso biranga iryo kanisa orireba gutyo ukavuga ati rirarwaye rirashushiwe icya mbere uzureba n'ibyemezo bafata umunsi bakazatanga igaburo bagacikanwa umunsi bavuze ngo batora abagabo 70 buzuye umwuka si Yesu wabivuze n'abanyetorero babivuze ati nzi gukomeza kuba muri kano kavuyo mureke dushaka abagabo buzuye umwuka babikore umuzobaza umugabo bita Agabo umugabo bita Barinaba yayoboye itorero ryo muri Antiokia kubera umutima mwiza yari afite aravuga ngo no paruwasi yakijwemo abagiriki benshi sino bashobora
umuntu wabashobora ninde ni Paulo aje Taruso kumuzana aravuye kwa Gamariyeli aramubwira ngo inube muri paruwasi ayimushiramo buce mu gitondo baravuga ngo abantu bagikizwa vuba bakunda ibitangaza ubundi niyo principe bakunda kuko ibitangaza bihamagara abantu ariko ntibibarera niyo mpamvu ibitangaza bihamagaye abantu bagomba gusanga arimo mwigisha akabarera bazana umugabo bitagabo intumwa zaje kubasura baravuga ngo nabasigaye hanyuma Paulo akigisha kubera ko yarazi ubwenge bwinshi agaba gahanura abakristo bakamererwa neza success kabizabari nabo utigisha utanahanuye kubera kumenya administration ni mwige gufata ibyemezo byiza biri mu mutima w'ugwa neza wo abangamirwa mu rukundo ariko mufata ibyemezo ikindi cya kabiri ikanisa ryose mwige gufuga ubutumwa mukora ibishoboka byose ubutumwa buvugwe nakosoya kandi mu gitondo abantu bavuga ngo ku Felix yaje ngo ntabwo ari ubutumwa ngo yaje kuramukanya barababeshya haba icyo bita great mobilization n'icyo bita great commission mobilisation na commission biratandukanye ko great commission ni ukujya kuvuga ubutumwa hanze ariko bibyarwa no kubanza kuvuga ubutumwa mu ikanisa ntabwo kuvuga ubutumwa hanze byokunda kuvuga ubutumwa mu ikanisa bitakunze kuko nabariya bazaza bazongera basohoke kandi ntabwo twaje kuramukanya twaje kuvuga ubutumwa turi muri mobilisation yo kubabwira ngo nimuhaguruke cya gatatu kiranga ko ikanisa rikuze ni uburyo kibabona amafaranga n'uburyo kibayakoresha natanze urugero ndavuga ngo miliyoni 3 mwavuze ngo nidutange tugure tapi mugakoresha miliyoni 2 yindi mwikanyika twarabimenye nubwo twacecetse aya makuru turayazi byari byiza ko mutubwira ko ari miliyoni yasagutse tugashaka ikindi dukora uko amakanisa zintambara muza mugenda mubona no dufaranga habe n'abakristo bakuze nta kindi azanga amafaranga atari minyo amafaranga yose ashaka kuzakubyarira ibindi bintu by'umuvumo muzoyareke iyo umuntu yakijwe nyagukizwa neza Yesu yaravuze mu gihe impero ko abantu baza bakunda impiya amafaranga araruta abadayimoni umwuka w'amafaranga wagufasha abadayimoni ntibozi bawe kandi Yesu ntiyavuze ngo mureke kuyashaka timubyitiranye Yesu yaravuze ngo muyashake cyane kumanywa na ninjoro timugahweme kuko niyo twadukoresha hano kwisi ariko urukundo rwo kuyakunda kurwego kubera ikigirwa mana uza wumva wone yabona mu nzira zidakwiriye icyakane ni uburyo kibwiza bw'ijambo ry'Imana ko ijambo ry'Imana rigomba kuba rivuga ariko muzoza muri sobanura bibirigira icyo bita ngo descriptive and prescriptive descriptive ni bibiri ivuga ikintu kitegeko hakaba n'ikindi gihe rivuga nkiki nkihame ntabwo dufite nababwiye mu gitondo ngo bibiriya ntibaza bayisoma bibiri zidusoma iyo ugiye kwa muganga warwaye amaso hari gitara bazakuzanira kimeze nk'iki bakabwira ngo kanura rebamo ukarebamo hanyuma cya gitara akaba cyo kubwira ngo urwaye amaso warebyemo cyangwa cyakurebyemo Bibiliya twe dukanura tukayirebamo yarangiza ikagukosora amafuti n'amanyanga niyo mpamvu yavuze ngo umutima w'umuntu arwaye ngo ntuza wizera gukira nkeretse Uwiteka wenyine Haleluya ntushobora kugira gute kurondora niyo mpamvu kwimenya biragoye birasanga ubanza umenye Imana ikubwira uko umeze aho ndasoje nizo nyigisho twiza bataraje muragabanya nagerageje wenda gukora samari hanyuma uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbabwire ko iyo umuntu yasenze habasigaye ikindi kintu kimwe cyitwa kugira gute gushima Imana niyo mpamvu biravuze ngo mubibaho byose muhore mugira gute ko mwibe muracari hano ko musanga bagiye nati murahari turi hano ako muratuje Imana ibaho umugisha Kofi Satani ikunda ko dusenga cyane nta kibazo iyo yaturwanyije tukabitsinda tugasenga nta kibazo igira ariko dutegera mu gushima kugira ngo wowe wasubijwe ntushime undi muntu uzogira umwete wo kujya gusenga izahita imwe ngo icara hari umuntu uzubona uzusubizwa Imana yawe ntiri mu gukora guma wicare none wa muntu Satani kamwibutsa ko hari abandi bantu batashimye ikazigenda imubwira ngo wikwirwa uje gusenga hari abandi bantu batasubijwe nta mpamvu yo kuja gusenga rero none iyo twashimye Satani bayatsinzwe kuna undi wicaye uzumubwira ngo nasubijwe kubera ko nasenze akagira umwete wo gusenga abakristo natangiye inyigisho z'uyu munsi abakristo n'abapagani batandukanye ku bintu bine icyambe n'ukwezwa igitabo cya Tesalonike ibice 7 ngira ngo cyaravuze ngo twahamagariwe kwezwa pana kwanduza nukuvuga ngo ubuzima bwa umuntu yahamagara Imana iduhamagara iraduhamagara ngo tubanze twezwe umuntu wese akizwe icya kabiri n'ukwihana Petero
yaravuze ngo abantu Imana ntitinze isezerano rya nkuko benshi bavyibwira itwihangana idashaka ko hari umuntu urimbuka ahubwo abantu bose ngo bagire gute bihana twese ko turi hano mureke mbabwize ukuri muzoreke kwihagararaho twese wera kuri bishop kugeza kuri Felix usuzuguritse hano nta muntu utokora icaha muri twese aho dutandukaniye nuko ucihana Hallelujah. nta utokosa muri twese aho dutandukaniye n'uyu mutima uzugira waje kuryama ukabwira Imana ngo Mana suko nagombaga gukora aka kantu nakoze namanyanga kambabarire ugatera intambwe ukamara ukwezi amezi 3 ariko nimba gukora icaha ukumva wumara umwaka nta mutima uzukurega nuko nguko baza bapfa gupfa nuko nguko icya gatatu kidutandukanye ni umwuka wera abapagani ntawo bagira niyo mpamvu Yesu yavuga ngo ntibishoboka ko bisi bamuhabwa ngo kubera ko batamurora ni umwuka yavugaga icya kane ni ugushima abapagani bazi gushima baguze imodoka bubatse n'amazu ariko ntibazi gushima mu bibaho byose mwavuga ngo Amen. niyo mpamvu ibiterane biramutse bibaye byinshi hakaba konseri hakaba igiterane cyo gushima hakaba igiterane cyo gusengera ibyifuzo hakaba n'igiterane cyo gukora ABCD Imana yicaye bibaye ngombwa kwitobera hose icyarimwe ikavuga ngo se ndaje mu kiye giterane yoje mu giterane cyo gushima kuko ntiyoje mu giterane cyo kuba isaba ari byo gukora n'undi utarasabye ariko nayo yogira amatsiko yona nezezwa cyane kwicara hano tuge kwibwira ibyo yadukoreye rero ndashaka kubabwira no mugoroba wa none ikintu cyitwa kwera kidushima impamvu dushima icya kabiri n'inyungu dufite mu gushima impamvu ya mbere ituma dushima ni ukwera ko Imana yacu ari nziza kwera ko Imana yacu ari nziza niko igitabo kiza kivuga mu gitabo cya Matayo bice 6 none kibaganyisha niki kwera ko Imana yacu ari reka babwire ukuntu ari nziza mwamubona uko mpagaze gutya uyu mutwe ufite amagufwa 22 arinze ubwonko uyu mubiri wose sikorete yanjye na amagufwa 206 iri gufwa kuva hano kugera hano baryita ngo ni tailbone niryo gufwa rikomeye ariko ritaremereye nuvuga ukurira komeye kuruta ko mwamubona timuze abantu bazatwara imodoka hari akantu bageramo kitwa ijeki niko baza bakita ijeki zikora iki iziterura imodoka ariko njewe nyiri imodoka nkananirwa kuyiterura ariko njewe ngaterura ijeki siko bisa bigenda uzugenda ufite ijeke mu ntoki ukayirambika ugaterura imodoka kandi wowe wananiwe imodoka ariko ugaterura ijeke yateruye imodoka iri gufwa rero nuvuga ngo ijeke irakomeye cyane ariko ntiremereye niyo mpamvu uzishobora nuko ikomeye cyane ariko itaremereye nibwo bwenge bw'Imana kubera ko Imana yacu ari nziza yaturemanye iki kigufwa gikomeye cyane ariko kitaremereye umuntu azamagira gutya byoroshe timwamone amazuru yanje cyangwa mbanze mvuge we ndimuze ko mutazakomereka gutya hashira nk'amasaha 5 ugasanga atangiye nko kuma nicyo bita makoragene na amaproteine aba mu mubiri Imana turemanye uburyo bw'ubuhanga kugira ngo umuntu atagira bino bintu bizazama byuma ikicuya nabizi timugira ngo ni ikindi n'ubuhanga Imana yakoresheje kugira ngo gitantemberamo imbere gitembere inyuma kubera ko n'umwanda iri zuru ryanje mwamubona n'iryo ryawe ryo bari n'iryo bari toya rifite capacity yo guhumva impumuro ibihumbi 10 niyo mpamvu uhumirije buryo uzusha ku rugo rw'abandi ngo ubacumze hurure ntayo wabonye wayibonye wagira gutya ngo bakasiga itunguru wagira gutya ngo ni inyanya wagira gutya ngo ni amase wagira ibintu byose nukuntu Imana yakuremye mwavuga ngo amen mwumva ko Imana yacu ari nziza ko umuntu uvuga ubuhanga ninde wobikora noneho abantu bagira ubute bwo gushima akamabura ikintu ashima ukibuze gute ubuze gute ikintu cyo gushima uretse gusamaganya yagutwaye ubuze gute ikintu cyo gushima Yesu aravuga ngo bibaho byose muhere mushima ukibuze gute ejo naze mbabwira ngo abantu bagira ama complexe umuntu akazaga complexe ngo ni mugufi nuko biterwa n'umuntu muhagararanye ni biterwa n'umuntu kuri impanze naza mbasetsa ntabwo sindi umushizi w'isoni naza mbasetsa no muri Afrika umuntu azaje gushaka umuntu ashaka akobwa keza kadafite igituza ni muri Afrika muri Amerika umukobwa mwiza n'ufite igituza kinini uri mwiza hano tugera muri Amerika uzoba mubi utwo complexe mugira rero none ufite kwihindura uzohinduka none wakwiyakira ugashima Imana ukareka guta umwanya mwavuga ngo amen ntakwiyakire mugashima Imana urugo rwawe utarwanye n'umugore muri amahoro urashaka ngo bigende gute abantu bagira ama complex ninda kuye kurimbwa kwera kudafite amafaranga uko agaciro ka urarinze ngo nugira $100 uzoba umugabo
nimba utegereje kuzoba umugabo wabonye amafaranga uzokomeza icyo wari uri imbere kubera ko igituma kuko amadolari 100 amadolari 100 icyatumye nzaho nico kuba umugabo. Imana yacu ni nziza. Imana yacu ni nziza. Abo twari kumwe cyo nababwiye ngo hari ibintu bine byotuma umuntu asenga Imana. Icya mbere woyisenga kubera ko ari nziza. Icya kabiri woyisenga ugiye kwishima kuzagukore. Icya gatatu woyisenga ugiye kwisaba amakosa imbabazi ku makosa wakoze. Icya kane woyisenga ugiye kwisaba ubufasha. Wobuze ikintu nakimusenga muri iyo mpamvu. Wanane kwisenga kubera ko ari nziza ngo urare mu mvuga ngo Mana uri mwiza uri mwiza. Wanane no kwisenga basuje kwibwira ngo ndagushimira wakoze ABCD. Wanane no kwisenga kumanyanga ugira ngo ibwira ngo mbabarira. Hanyuma kufite ibintu byinshi ukenye. Wanane no kuza kwibwira ngo ndashaka umfashe. Ngo gusenga byarakunaniye nuko udafite amakuru. Cya kabiri kiza gituma kora kuri piano papa. Uri mwiza ibihe umva amahoro umva umutuzo uri mwiza ibihe Twazamererwa twango haleluya haleluya. Turi kumwe kofi. Icya kabiri impamvu yo tuma dushima Imana nuko ibyo dufite bikomoka kuri yo. Yemwe none arakajambo kamwe nza nkavuga abantu bakagira ko ndatera igipindi. Imana izitanga imodoka imbaraga izikoresha igiye kuguha imodoka nizi zikoresha igiye kugwa korogate zirangana. Ntabwo igiye kuguha imodoka izikanyaraza wakumuha imodoka we ngo korogate iguterere. Izivuga ngo akira imodoka akira korogate. Ako ubwenge bw'umuntu korogate ntikiva ku Mana ndayishoboye. Imana nije kumpa imodoka na mafungo y'iminsi 70. Oyaye. Nama korogate mufite niyo yabahaye. Hari abantu bananiwe gushima Pastor Jideo ngo baracarimo begeranya amashimwe. Na ryari uzegeranya amashimwe kugeza ryari wahereye kuri abifite muzoyegeranya kugeza ryari? Haleluya. Ibyo dufite bikomoka kuri yo. Nawe wenda Imana nifasha nzabiganira. Sinanaza mbabwira ko Yesu aramagambo 7 yavuze mu masaha 6 ya nyuma. Hari ijambo yavuze ngo mfite inyota. Uziya jambo cyo risobanura iyo bamusomesha kuri Asiponga akayigotomera yari gufata adafite uburibwe. Ubundi nico yayangiye. Iri Asiponga ice ari kumumarira ko ari gupfa adafite uburibwe. Kandi Yesu ava mu ijuru yazashaka ngo azoribwe cyane kugira ngo tuzongere kuribwa. Yesu yazashaka ngo uburibwe bwose bwo mu isi bumujeho wowe ntuzongere kuribwa. Baje bamuzane Kasiponga aravuga ati nimureke Kasiponga nshaka ndashaka gufa ndiwe nakuribwa. Wabuze icyo ushima uzoshima umwami Yesu gusa ko yariwe ku bwawe. Arukundo rurutako senjwe kuganje agakiza karutako Yesu yangishije ubwo yari Imana hindutse umuntu ogarago imbata kugira ngo ducungure. Amen. Babwira irindi rimwe yavuze mu masaha 6 ya nyuma. Yabwiye cyaga isambo ngo turabana muri paradiso. Mu cyo zasobanuraga Yesu ntakeneye kumbwira statement y'amanyanga yose wakoze. Arashaka ngo wemere amakosa yawe ntakeneye details zose. Aramakubabarira. Imbabazi ziwe nyinshi tizikeneye ko iri gutondagura. Wewe bivuge gusara amakubabarira. Akiyaza ko ari umugabo wenda ngo hano ngo ibizifaranga ngo aho ngo abzutse sangapi. Yesu ntaza kuri statement. Ni wowe wabikoze ni jewe ndakubabariye. Muzi jambo yavuze ngo Mana wari ko atazi icyo bakora. Hari yaje giregiyoni zo mu ijuru amamareka 72,000 bose bakwema inkoto bagiye kumurwanirira. Yesu avuge ngo Mana wari ko atazi icyo bakora. Bamavuga ngo yitanza bishaka. Bose bamasubirayo.
ese murumvise yarabwiye baba marayika ngo nimusubireyo nitanze mbi no niki none mwabuze ico mushima mwareke shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we iyo bikomeye wiyese wawe izagutabara mutima we iyo bikomeye wiyese wawe izagutabara mutima we iyo bikomeye wiyese wawe izagutabara mutima we shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we Anasa sefe aone mutima wanje we Ay, Imana mutima wanje shima Imana mutima wanje we shima Imana la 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 amba sove zaga shima Imana mutima we shima Imana mutima wanje we shima we shima Imana mutima we Imana mutima wanje we mutima wanje mutima we shima Imana mutima we iyo bikomeye we iyo bikomeye wiyeze ubabaye iyo bikomeye we iyo bikomeye wiyeze iyo bikomeye we iyo bikomeye wiheze ubabaye haleluya shime Dio iyo bikomeye wiheze ubabaye ai sagutabara mutima we iyo bikomeye iyo bikomeye wiyeze sagutabara mutima haleluya Moze uzureba hano papa uzureba abantu ijambo riracyakomeje ariko tube nk'abasubiramo gutyo Dio tuzamura ibiganza aragahoraho Yesu mwana w'Imana haleluya tiba ariko Yesu yatugiriye neza yewe Yesu Yesu yatugiriye neza kweli ibyo ananiye abamarayika Yesu umwami Yesu byose yarabishoboye ai ibyo ananiye abamarayika Yesu nshuti yanje byose arabishoboye curanga dusubiremo gutya timiza madose gerivao dotise pima shima Imana we shima Imana wanje we shima Imana mutima we shima we shima Imana mutima wanje we haleluya we shima Imana mutima we shima Imana we shima Imana mutima wanje we ai shima we shima Imana mutima we yabikomeye doze ubabaye Mana we tabara mutima we iyo bikomeye we yabikomeye wigeze Mana waraserutse rya joro sagutabara mutima we ai iyo bikomeye kandi we we iyo bikomeye Mana nabonye wa abaye
twagiye iyo bikomeye haleluya tengeneza Amen. nawe nshuti ufite ibikurusha izere Imbaraga z'Imana ishobora byose. ingorane we Ingorane zawe zirakemuka. yo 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 nawe shutu Ibikurusha izere. Imbaraga z'Imana ishobora byose. Ingorane zawe zirakemuka. pima krime Ela sava. ashobora Akurangiza kizera Imana Imana ishobora byose. Sahora. kadutere haleluya ziri gutera haleluya ziri Imana iragahoraho. ababishoboye bave hasi Lesa marides. Meyingina ota prendi plain. Imana ishimwe. tuzeho gato dutere haleluya uyu mugabo arimo ubutunzi bw'Imana abantu batazi kureba ukabana n'abantu tumenye kumenya umuntu mwujana mwakorana Aho. uyu mugabo arimo imbuto y'Imana Aho. iki kirere kigomba kumva imbaraga z'Imana Aho. ubugingo bwacu bugomba guhembuka Ngomba guhembuka. Pest. Tresele. iminsi nirahagije kureka aho wari ugeze Kabisa. ukamugarukiraho kubera ijambo ry'Imana hasigaye nk'imwe cyangwa zibiri Lesa. ko turaba nk'abasimbuka Breteni salaferi. gukuramo igitenge ndagira ngo ntawe bibangamiye kandi nimba bihangamye mwihangane ijambo ry'Imana turaryumva n'ubu niryo rihari vuba Neno la Mungu ta. neno Tinitendo labre. n'ejo tuzuba irindi kugeza ari ku cyumweru tuzaba tuhatwumvisha Zeli. curanga gutyo Yungina yo falabare. Nani Yesu we. Dio. Ani baraka zawe zirakomeye. Nagitukuri ibibonye. Doze, doze. Yorodani ibibonye igenza umugongo. imisozi we Imisozi miremire itera juru k'amasekurume y'intama. Imbaraga zawe zirakomeye. Zawe zirakomeye. Mana imbaraga Ani imbaraga twumve zawe zirakomeye. Nagitukuri ibibonye irahuga. Yorodani Yorodani ibibonye igenza umugongo. imisozi miremire Imisozi itera miremire itera hejuru Bino. k'amasekurume. Mana imbaraga Imbaraga zawe zirakomeye. Imbaraga zawe zirakomeye.
mwumve ijambo. impamvu ya gatatu. Amen. Umeze neza? Abanyabujumbura turabashimiye ku bintu byanyu mwatanze. Imana ishimwe. Icyo umuntu yeba nicaza asarura. nukuri Imana ibamuce. Amen. Ubona abantu babonye amafaranga yabo mu buryo bugoye, kimwe handi hose amafaranga aragoye, bakayatanga ngana kuriya ngenda ndutira. Imana ibamuce. Imana ibamuce. Cyane tubiha agaciro cyane kabisa. Tubiha agaciro cyane. Impamvu ya gatatu ituma dushima Imana. Nari mvuze icya kabiri ko ari uko ibyo dufite bikomoka kuri yo. Impamvu ya kabiri bituma tugira amahoro. Uri ikintu wabonye utarashimira, niyo mpamvu biravuga ngo ibyo mushaka byose bimenwe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuvuga ngo biza bituma umuntu atuza agatekana. Ibintu byose washimye Imana ko bifite assurance. Ibyo wabonye ndi washima, isaha n'isaha bishobora kugenda. Ibyiza ari kugira ngo ugire assurance mu byo ufite. Nubwira Imana ngo rino kote ndagushimiye kwa nyamizi. Ndagushimiye ko banange bariye, Imana izaguha n'ibindi. Zugira amahoro yo mu mutima. Kubera ko ico mufana n'Imana no gushima ko Imana yabigukoreye. Hanyuma niyo mpamvu muri mbya yavuze ngo nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi. Yahoraga ajya kuyavumba. Ariko Imana yamuhaye umunsi yashimye bitanga amahoro. Kamabwira inyungu rero. Inyungu ziri mu yo twashimye. Aho naza mabwira impamvu zotuma dushima. Nuko Imana ari nziza, nuko dufite bikomoka kuri yo kandi iyo tubishimye tugira amahoro. Ariko hari inyungu rero duhita duhabwa ako kanya iyo twashimye. Iya mbere, inyungu ibirimo nuko Imana ihabwa icubahiro. Imana ivuga ngo mbega umuntu mwiza wazirikanye ibintu nakoze. Ntabibwiye abandi bantu, Imana ishimwe. Imana ikumva nayo igize nkasi. Uzorebe iyo wicanye n'undi muntu bakavuga ngo uno mama ni wamaye rino koti. Agakoti mfite ni Frank wakampaye muri Amerika ejo wundi gihe yaje. Nuvuga ngo Frank iyo mbivuze ntekereza ko azamererwa neza. Kubera ko azayumva afite 6 kubera ko ndaberewe meze neza kubera Frank. Niko bimeze rero. Iyo dushimye Imana icubahiro. Ko gitabo kivuga muri Zaburi 109 umurongo wa 27 kugira ngo bamenye yuko ibyo ari ukuboko k'Uwiteka. Aba bantu bose bamenye ko ari Imana yagize gute? Imana igahabwa icubahiro. Mbaho rugera rusekeje tugaruke muri modo. Mbasetse. Akana kanje kakundaga fanta y'abashitsi. Cyane. Abashitsi baza kakama kinjira. Ngo karashaka kuri iyo fanta. Kakinginga nkabwa ati mafiye. Abantu bazanywa fanta y'umushitsi. Umushitsi akamwe ngo somaho. Agasoma kageza hagati. Abashitsi bagenda nkambwe ati nzogukubita. Tibazanywa fanta y'abashitsi. Nibagaruka uzobabwire ngo murakoze papa rangurira iyanjye. Rimwe bikamunanira, kabiri bikamunanira, gatatu bikamunanira. None uhagera ku rwego yapfa kumva ndi kuvugana n'umuntu. Ngo papa ngo hagiye kuza umushitsi, hagiye kuza umushitsi. Umushitsi yinjira gutya kakama kinjira. Kakama kareba soda yiwe umushitsi ati somaho. None agira ngo namubujije gusomaho. None umushitsi yinjira ngo somaho ati umurakoze. Ngo zana igikombe akazana plastike. Sinakubujije gusoma. Nanze ko uzoza uyinywa. Kugeza noneho abitoye umunsi umwe abashitsi baza soma kakavuga ngo murakoze papa araza kungurira iyanjye. Ako nyine zacamo izindi ntambaraga. Yazapfa gurana abashitsi binje gutyo babagurira fanta. Masinza nkwa fanta y'abashitsi. Uko ntuyisabye. Umuntu kera uvugije induru bataramubwira wasabye. Ariko ubu ngubu zararangiye. Ntashobora. None muzi ukuntu nzanumva merewe neza. Umuziki nze kizinezeza nuko yubasha izina rya ijambo rya papa. Bizazubahisha Imana. Iyo duhagaze twaba ngo Yesu yatugiriye neza. Rero undi murumuna wanje yarambwiye uza wigisha neza murumuna wanje nkurikira akunda kugasomaho. Kwako kiba ngo bira bintu by'ubuhamya ngo uza kuvuga ngo wigeze nko kuburara ngo 2018 ngo tukazobishiramo no mugige. Yewe ibaza babivuga. Kuvuga ngo nigeze kuburara maze imyaka 7 ntarongera. Nako sinaburaye nuko twabuze ico tujya kuri bonane tujya dodo ni n'umutsima kandi twaburaye kuko umugore ari iteze inyama zirabura. Muzamubwira ngo ibyo bintu biteye isoni mu ikanisa. Ntibiteye isoni. Kuvuga aho Yesu yagukuye naho kugejeje ntibiteye isoni. Mwavuga ngo amen. Bizabihereza Imana iki? Cyubahiro. Imana ikavuga ngo ni nje uzubikora. Biriya bintu ni nje uzubikora. Yesu ntagira isoni zo kubwira abantu benda kuburara ngo muzogaburira abantu benshi. Iyo bibaye rero ukazubwira abantu ngo nigeze kuburara. Yesu ageze ku rwego ngaburira abandi bantu.
nta soni biteye. Gusa mabwire amashimwe ukunda ateye, amashimwe yose yarimo kuvugwa no gucyurirana. Umvuze ngo abana banje neza ko bataziga none ubaza biga, abanyabyinshi bose ni nkaho mbabwiye nabi, ndabacyuriye. Iyo mvuze ngo naraburaye sarangaburira, abanyabyinshi bose azamamaga ko petit wagiye uceceka ibyo bintu, ni nko kubacyurira. Nuzoza ushima rero, tukazushima ufite uburyarya, harabiza binduka incyuro abandi bigahinduka amashimwe. Koresheje ubwenge n'imbaraga zawe kubushime neza, Imana ihabwa icyubahiro. Cya kabiri, indi nyungu ya kabiri, ubwo Imana yacize ihabwa icyubahiro muri ibyo. Ya kabiri, inyungu ya kabiri, kinanga gutinda mu byanditswe kugira ngo bitaza bituma Imana iba muri twe. Yesu yakije ababembe 10, hanyuma hagarutse umwe gushima. 17 muri Luka. Hagarutse umwe kugira gute? Yesu yamubwiye gute? Yaramubwiye ngo genda urakize. Barya bandi bari ngo ntibaje. Wowe nike nanje kugushimira. Yesu yamubwiye ngo genda urakize. None babandi babaye iki? Barya bari bakize umubiri. Ariko ntibari bari kumwe na Yesu mu mutima. Uyu nguyu yari yakize umubiri agaruke gushima atana Yesu mu mutima. Mwavuga ngo yeme? Barya bakize imibiri gusa ariko ntibakize umutima. Uyu wa kabiri yagarutse gushima nico yakize umutima. Icya gatatu gituma dushima binyomoza inyungu ihari, binyomoza Satani. Ndaje mbabwira ukuntu biza binyomoza Satani. Akana kanje ako gakobwa turi kumwe? Ako kana kanje kagakobwa umunsi umwe nkunda gukoresha machine ndi mu rugo ngafata telefone nkisharinga, none umugende mo kubikora kabwira nyina ngo representative turakwakiriye barikiwe sana, ati ndashaka gukina katuni kuri telefone ya papa. Nyina aramubwira ngo iso karayikoresha ntayaguha. Nyina aramubwira ngo papa arayimpa, kari gafite imyaka 4. Nyina aramubwira ngo ari mu cumba yikingiranye ntayaguha, karakomanze. Umwana se na se, papa open door, ni ushaka iki? Ndagushaka. Karaza, papa nshaka kuma telefone yawe mbe ndi gukina katuni. Ntago twavuganye, akira. Ahita soka. Yagarutse imbere ya nyina. Iyo arayimbaye. Iyo arayi. Iyo twashimye tuba twabwiye Satani ngo iyo yaradusubije. Haleluya. Amen. Iyo yarankijije. Mwavuga ngo amen. Ndio. Gushima nukumwaza Satani. Iyo Yesu wacu yaratugaburiye. Iyo Yesu wacu yaradutunze. Iyo Yesu yatugiriye neza. Mwashimye. Mwaritse amaganya mugashima ko Yesu yatugiriye neza. Mwese murashaka ngo bikore gute? Murashaka ngo agire gute? Mwe mushima abasubiza n'abashinwa base azobagarukaho. Mwe mushima abanza asubiza abanyakenya base araje abakorere n'ibindi. Cyanyuma umugabo umwe naramukunze n'umugore yari afite ubwenge bwinshi, yari afite umwana ufite disability, ufite ikibazo babana badakwije neza, aja ku ishuri barigisha ntafate, bigisha ntafate, ishuri riramwirukana, titaha uzoguma iwanyu wowe ntagukwije. Agere mu rugo nyina aramwakira, akira umwana wiwe, amwakirana n'ibyishimo n'umunezero. Barangije baramubaza umwana wako atakija ku ishuri. Nyina aravuga ngo kubera ubwenge bwinshi ntiyosubira kuri kiriya kigo, afite ubwenge bwinshi burenze kiriya kigo yakaza yigaho, nzoza mwigishiriza hano mu rugo. Kumurumva imvugo y'abana b'Imana nta maganya bamo, nugushaka kimwe muri ibyo Yesu yokora. Zaje kurangiza Imana imukije ku myaka 50 na. Mwavuga ngo eme? Satani izica mu bantu nayo bwayikaza kugira ngo igufatire kuri cya kindi kitaratungana. Uzoza ubabwira ngo iki kinanje nza nkibona akora ikindi cyo gushima. Ngiki kirahari. Winyereka kino, wowe kutabonye kino, kutavuga kino. Ngiki. Icyanyuma gushima ni imvugo yo kutiyitirira ibyo Imana yakoze. Abantu batabashima ninko kurucaga bakarumira nka hari bo babikoze. Gushima no kuvuga ngo ntabwo ari njewe, ni Imana yabikoze. Gushima ni ukutiyitirira ibyo Imana yakoze. Kavuga ati ntabwo ari nje, ni imbaraga z'Imana ishobora kurangiza ingorane z'abamwizeye. Gushima sero no kutiyitirira ibyo Imana yakoze, ukavuga ngo ni Imana yagize gute yabikoze. Petero na Yohana ngo bageze ku irembo ryitwa ryiza soza,
ngo bakize ikimuga cyari kimaze imyaka 40 barangije ngo bamanuke gutya bagiye ngo babagabo bamasigara avuga ati tubonye abagabo bitangaza tubonye abagabo batabaho iki kimuga cyatumaze imyaka 40 kiba hano none kikiragenda Petero na Yohana bagere hepfo baravugana ati we none dukoze iki ati kira kimuga kiragiye ubonye kira gitangaza ira operation yibonye iteye ubwoba hatari uzibari abantu nose bamenye umuntu wabikoze ati niko baravuga ko ari twebwe garuka ca hano Pete yoha kata hano baragenda bamavuga ngo muzi umuntu wakije no muntu se sitwe n'urya mwanze mukamukubita gapfa nyuma y'iminsi y'itatu urya wazutse izo mbaraga yatanze nizo zakoze ibingibi bikuraho icubero c'Imana bagisubiza Imana ya Isiraheli ibyiza byose muzokora muzoreke tubimenyeshwe nabo mwabikoreye mwavuga ngo amen ibikomeye muzokora mureke tubimenyeshwe nabo mwabikoreye babavuga Imana ya Isiraheli yabikoze icubero cacu tugikuremo jewe nandutira sitwe n'icubero c'Imana nimukaza mwitiriza Imana yakumze mubibwira abandi bantu abanyabwenge rero baza batangira bashima bagasoza bashima murakoze kumpa umwanya akavuga ibyo avuga yasoza ngo murakoze niko abanyabwenge baza bavuga bose murakoze kumpa umwanya akavuga ibyo avuga yasoza ngo murakoze umunyabwenge wese azatangira ashima yasoza agasoza ashima niyo principe mureke dushime zozuka mu gitondo ubari migisha Imana Yesu ibyo Yesu yakoze uyibwire ati Yesu niki cyabaye ndabizi ko ari wagikoze Yesu utanga impano nababwiye ngo ngewe nimba ari surprise zihari ku isi nzatangara nkarinda gutya bampamba nuko mpagaze imbere y'abantu ko ndababwira ubutumwa bwiza sa amateka navuga ngo ateye ubwoba mfite mabi sinani nkayanyu nibisanzwe ariko ngewe Felix ngo ndice ngo abantu bose baricanga ngo naje kubabwira ubutumwa bwiza niki Yesu atakoze mfite umugore n'abana babiri nze mbona abandi kuraraga ntubwire ngo hari undi bwenge none mbabwire nakande kantu yemwe abo Yesu atije ibintu nimugendere gahora batabifite n'Imana izibitanga mwavuga ngo amen nimugende gahoro n'ukuri nimugende gahoro uzitwaremo Imana ntiziga bizitiza uko ntiyakugabiye yaragutije ngo rero kuzitwaramo uzitwaremo neza uzobona umuntu bitarakunda wimwereka ko ari ubwenge bukafite hari ibintu bibiri biza bihura kugira ngo ibintu bikunde hari igihe ufite ubwenge bwinshi igihe kitarakunda igihe cyawe cyageze nta muntu wo kwicaza uzukora ibintu byose bikanga kugeza uguye ku kintu kimwe gikora kigakunda nico kuza mwivuga butumwa ntumutekeza ngo na mahomba rutayanyu hoya ni igihe cyacu gusa nuko twemeye muhamagara Imana yaduhamagaye turayishima Imana ya Isiraheli amen turayishima Imana ya Isiraheli izi tugaburira ikaduha abana ikaduha ibintu byose kandi none twego twamenyere ngo kubwira Imana amaganya yacu nibwo zidusubiza umuntu yamaze gukura wogabanya amaganya ukayibwira ibyiza gusa yagukoreye yo guha nibindi kuko umuntu wese ufite ubwenge kuza kumusaba ikintu cya kabiri n'icambere utarakizirikanye biragoye ushaka kugira ngo mubane neza nuko umwereka ko yabikoze neza mbabwira impamvu mugomba kuzaza mufashanya nukuremera abandi bantu amashimwe niyo mpamvu tugomba gufashanya mu gitondo twari kumwe nababwiye ngo muri amagambo Yesu arindwi yavuze harimo ijambo rivuga ngo yo hareba nyoko nawe reba umwana yaza babwira ngo njewe ndigendeye mwemwe musigaye Bujumbura nimwitaneho nimugumane nimubane nyakubana niyo mpamvu Yesu akuze nk'umuntu uvuga ngo twatuke kuburara gutya nakaratugoboka hamuzemo ngo Imana niki ejo umuntu yanyandikiye nimugoroba haramwa ngo Felix nguri mwivuga butumwe Bujumbura ati muri Amerika nka nimero za madamu wawe za WhatsApp oya no kohereza amafaranga urindi munti biri ngombwa urashaka iki ndashaka kumwohereza amafaranga make barye n'abana ukomeza ivuga butumwa none se urindi urashaka iki urindi ndagukupa ni wongera kumbaza yankubse kandi yohereza ifaranga imwira ko barazikoresha se n'abandi bantu bafite ubutebwo kwanga kuja mwivuga butumwa ngo bizobanze byuzure ibikibanza kuzura ibikibanza kuzura nimusaranganye mubane muzo dukora kantu keza uzoburemeye abandi bantu amashimwe azoza yicara avuga gutya ngo iki tumeze runaka yatugiriye neza Imana ihabwe haleluya Yesu asifiwe niryo kanisa abo tutari kumwe pastor narabwiye ngo abanyamasengesho aba tipe bari mu kwererwa seru ni impano yanyu impamvu azaba ngo uzushamburiye
ngo uzusengera abarwayi bagaguza ushamburiya ukankura igiheko nuko ari nje bagiteze nuvuga ngo impano yawe yamenyekanye kubera ko wanteze igiheko iyo batakintega ndi impano yonte yari kumenyekana bivuze ngo impano yawe si yawe ihari kubera kompari ayo mutaza kuba muri hano reko ndi kuvuga iki aho nitwa Mujyanama Felix ako kuri afishe mwashize ngo evangelist si izina rya papa na akazi nkora nimwe mwakanyisa ako kazina mushaka mwogakuraho cyangwa mukakagumisha n'ubushake bwanyu sinokaburana kandi ngakomeza ngakora ariko karamfashe kubera ko mwakanyisa iyo mpano yabanze ushimira Imana urangiza wige kwikoresha kugira ngo dufashanye tubane neza umunsi uzobikoresha neza abantu bazobona amashimwe y'Imana azaguruka bavuga ngo runaka muri cyagitaramo gutyo Yesu yatugiriye neza mw'abanyabujumbura Imana ibagire neza nimwakira ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha Amen.